Kera habayeho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamirira ati yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe. Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi, atazibuzega. Arashaka, aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze nk'aho yagatashye aribwira ati, mama ndamuzi, arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira. Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe amapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati, wacyo ntazi we, imifungo 2 y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi, wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Dore ndajya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo yite. Joriji isuka arayibatura agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza. Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimura. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse atera hejuru ati, wanjijiwe, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe. Dore wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu, cyono jya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure. Joriji agenda ubwo, abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irahuka. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati, yo bobobobobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi, ureba iki? Wabaye wazaga uyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira, noneho ndahebye. Cyono jya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama. Joriji yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono ashumika umugozi mu kuboko, agenda yikurura inyuma ye. Hogi, igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati, shyuu, Joriji we, ntibakureke, uri inka mu zindi, nanjye nguri inka. Ashwi, nayo ntuyigejejeho, nkuye y'amaso sinzasubira kukwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe. Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati, mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukababazwe nuko ngutuka, mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniye, ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo menshi, ataza kubishya umufa. Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono, aho utagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba iruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurangu uratunguye. Ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucucira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi asanga yashiriye hasi, atera hejuru ati, ye baba we, noneho mama aranyica. Aratekereza ati, ibyiza ni ukubihisha,
nuko akurengera ku mufuka w'ifu ayinyanyagiza mu kiziba cya ya divayi. Inkoko yarariraga imwikanze irakokoza. Baneta yumvise ayibwirana umujinya ati ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama. Abaye akibivuga ayitera bigezo umujugujugu w'umuhoro ayigesa akajosi iracuranguka. Abonye ayishe arataka ati ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo. Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina arashyira araza. Joriji uri he? Ndi hano mbundikiriye amagi kuko nishe ya nkoko. Wishe ya nkoko? Wayihoye iki? Yashakaga kundega kuko nangije ifu. Wangije ifute? Nayisutse mu kiziba cya ya divayi nari maze kumena. Wamenye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihu cya nyantango. Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye heru dusigaranye amaso yo kurira gusa. Dupfuye rubi rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti. Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. Joriji Baneti amwoma mu nyuma. Bwari bumaze guhumana umuntu yajya kurura undi akabanza gushishoza. Wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye aramukomera ati uragwa hehe Joriji we? Pfa gusiga ushitse urugi wacyo ntaziwe. Nuko Baneti arakimirana n'imuhira agira rwa rugi arushikanuza ku muryango aruterera ku mutwe akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma abona Baneti n'urugi ku mutwe aramubwira ati iri shyano ndarikika nte? Wakizeze we, ninde ukubwiye gushikuzaho urugi? None se si wowe umbwiye ngo ndushike? Sinari nkubwiye ko urukuriraho gusa kugira ngo nibura dusige rwegetse ku muryango? Nuko rero numvise nabi, none se mbigire nte? Shyuu! Ni ishyano rimwe ribi ritagira gihanura. Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha, nuko abwira umuhungu we ati turashize, reka twurire igiti, abo wumva ni aba nijoro. Hashize umwanya Joriji abwira nyina ati mawe, ndakubwe ndumva nshaka kandi sinshobora kwihangana. Ikomeze wakirogeye batatwica. Sinabishobora kandi sinagerageje kwihangana kera gake, uruhago rurenda guturika birabe uko byakabaye. Agize ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono y'ibisambo, naho bya bindi egoko. Ngaho rero imvura yagwa. Irahise uno mwanya. Ahari ni intonyanga, ntacyo bitwaye, ariko ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho, byikomereza kubarura amafaranga. Ni nacyo cyari kibibabaje ngo hatagira ikiziba ikindi mu migabane. Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati nabwo urugi rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mitsi, ndumva rwenda kunshika. Nyina aramutwama ati rukomeze wakivume we, batatugirira nabi. Urugi rumanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi, umutima ubihubukamo bikwirwa imishwaro byiruka amasigamana. Kibuno mpamaguru bigenda bitarura inyuma. Bimwe biti twakurikiwe, ibindi biti ijuru rigiye kutugwira. Joriji na nyina babonye byirutse bamanuka, ubwo batangira kuyoragura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kurwikorera basubira imuhira bishimye.